Sheri wafashe bugwate sinyivuka ubu naratsinzwe Sina mawenge nipe ubawa wako ndo shuka yangu umutima wanjye gusa na roho iberi wawu kama pombe mwezako mi umenilewesha sembe sidengu we ni wowe ubasha kunsetsa bidasabye ngo nyirigite tena bonge la boya mikwako nimefika makoko matandu. Guys, kimara kumva izi ndirimbo biragoye no kumenya ko rwose atari indirimbo y'umuntu umwe ushaka wayita indirimbo ya Romeo na Juliet cyangwa se ukayita Siknai kuko byose ni bimwe, wayita Dream Boys featuring Riderman featuring Beka Flavor, ni indirimbo zimwe. Uyu muco wasaga nkwari waracitseho gushishura, ariko rwose Dream Boys ibintu mugaruye ni ibiki koko kweri. Bushize twabagejejeho izi video tubere ku buryo Dream Boys yashishuye cyangwa se yiganye indirimbo y'abandi y'umusore wo mu Tanzania Beka Flavor. Indirimbo ya Beka Flavor ni indirimbo yise Siknai, ni indirimbo ukiyumva n'umwana nibisaba ko ufite ubuzobere mu muziki cyangwa isiki uhita wumva ko ari indirimbo itsinda rya Dream Boys bafatanyije na Riderman. Ariko reka tuze kuri Dream Boys cyane kuko nibo banyiri indirimbo, Riderman wari ku ruhande nago ari bubigeme ibingibi. Ariko itsinda nka Dream Boys, itsinda rizwi mu Rwanda, dore ko ni n'abawina ba Primus Guma Guma Superstar, itsinda koko ryari rizwi, ubona nyine ari abantu bazi umuziki, bakoze indirimbo nyinshi cyane zirakundwa, ariko nago byakunze kugenda bavugwa cyane mu makesi atandukanye yo kuba bashishura. Ariko noneho iyo batuzaniye rwose yaje ari rurangiza, nyuma yuko tubagejejeho video yacu hano kuri Bwiza TV turimo turabereka ihuriro ry'izi ndirimbo uko ari ebyiri, no kuri bwiza.com hakakorwa inkuru, ariko Platini nk'umwe mu bagize Dream Boys akabinyomoza avuga ko iyo ndirimbo Siknai batanayiza ahubwo agatinze kazaza. Rero kuri ubu ngubu no umuhanzi Beka Flavor yagaragaje agahinda yatewe no kumva Dream Boys yariganye indirimbo ye ikaba yarayisubiyemo neza uko yakabaye ikamutwarira melody nkuko muri kubyumva. Woni Platini uyu nguyu ni Beka Flavor, ntiwanamenya ko rwose indirimbo hari undi wayinjiyemo, wagira ngo rwose bayikoze bari kumwe, ni indirimbo imwe. Ibi bintu rero Beka Flavor twari turindiye kureba icyo azagira icyo bitangazaho, rero yatoboye nawe agira icyo bivugaho nk'umuhanzi. Beka Flavor muri Tanzania yanenze itsinda rya Dream Boys ryo mu Rwanda. Dream Boys rwose baduteje abatanzania, twe tumaze kugera ku rwego rushimishije rw'umuziki mu Rwanda, dusigaye twumva ko dufite umuziki, ariko tuva dutangiye kwadukira abaturanyi tukabashishura tukiba ibihangano byabo mu by'ubwenge. Sinzi ko imano yo mu Rwanda idatangira gukemangwa koko kwiba cyangwa se kwigana igihangano cy'umuntu w'umuturanyi koko. Kera wenda itsinda rya Just Family ryageraga gutya rikikoza hirya iyo rikatuzanira indirimbo bakadushishurira irandirimbo rya bayita indirimbo bigeze kudushisho muri biriya bice byo muri za Colombia, wenda tuvuga ati indirimbo nizarya hit ngo igere inaha, ariko biranga n'ubundi nabyo biramenyekana. Ariko no kuva twageze muri Tanzania ahantu hanagenda n'imodoka ni hafi cyane, ariko ibi ntabwo ari byiza ku itsinda rya Dream Boys. Naho umuhanzi Beka Flavor nawe rero abinyujije ku rubuga rwe rwa Instagram yagize icyo atangariza abafana be, aho yasaga nk'ubagisha inama babaza ati se nkora iki koko ko mbona itsinda ryo mu Rwanda rya Dream Boys ntwari y'indirimbo rikoze copy and paste ku indirimbo yanjye bagatwara byose biyigize, ngire nemba korera iki? Aho yababazaga ati sinshaka, aho yavuze ko we bamubwiye ko ngo nibashaka ngo niyigeze ashaka kujya gukora igitaramo mu Rwanda, akaba ariyo mpamvu bafashe umwanzuro wo kuyisubiramo ngo bojye bikorera ibitaramo iwabo. Niba Beka Flavor yaranze kuza mu Rwanda sinzi, wenda bashaka arayivuganye ku ruhande Beka Flavor akajya ni imikino, biza kurangira abasore bo bamweretse ko badakina da indirimbo bayisubiramo neza yose uko yakabaye, kuzitandukanya byakugora nkawagira ngo ni Romeo and Juliet yo mu rurimi rw'igiswahili. Beka Flavor ariko yakomeje anavuga ko anishimira byibuza kuba
umuziki we hari aho umaze kuba wagera kuba byibuza bumva ko hari abawufata bakawusubiramo kandi n'abari abahanzi bakomeye yavuze ko ari ibintu byo kwishimira ariko Dream Boys rwose baduteje abantu indatwa nkisubire ibi uyu muco mutangiye kuzana wasaga nk'wari waracitse nago ari sawa cyane mugerageze mwisubireho ibi bintu mwe muratuzanira nago ari byiza rwose ingiyo yari YouTube channel Bwiza TV tugusaba gukora subscribe kuzajya ubona amakuru atandukanye